Muri aho kaka, tuguhaye impore cyane. Yo, turabona mwarushe, mwagize ibyago by'intambara, twazindutse twumva amasasu. Byagenze guteka? Oyaye, habaye mu gitondo. Twumvaga imbunda ko ziravuga nyine, abana bari baje kudutabara. Baragendaga barora ahashaga za gatanda. Noneho abandi baja ahandi haje ngo nimubatuganye. Herekeye urubande ruhanura mu mibunda. Nuko mu mwanya bati abasirikari bati nimuzamuke murora ho haruguru. Tuzamukaga turora haruguru. Bati ngo ibintu birakomeye. Abantu nibagume bagende, mayi yarenze. Nuko twamaga tuza, abenshi batakaye nyine, abasaza batabashije. Ndetse twebwe icyatumye tuza, twaje nka mbere. Tuza nyine duhaye bukeya, ariko ntiduhaye tumenya ibyabaye. Ni ukuri, ariko habaye ibintu bikomeye, habaye intambara ikomeye. Ntiduhaye tumenyaga bateye ari mayiga bafatikanyije n'abandi. Ntitwabimenya, intambara irenga abana bari baje gutabara. None ntiduhaye tumenyaga ko bimeze. Twerekeye ino turahunga, tubona tutosha mu gihugu tube tukicayemo, abantu bafite abana nyine n'abadashoboye, ariko abenshi batakaye, benshi abakecuru batakaye. Abasaza. Abasaza. Hariho umusaza umwe ndetse dusize ngo yabaseho ngo ukazimubwira mayi ngo se ngo ubundi ndabagoye. Ngo se nawe ufite imbunde? Araceceka. Umusaza ungana kuriya bakazamubaza imbunda? Bazi ukumva n'aba n'ababembe bahazi bamuzi bamubonye, ariko nimba hari uko bamugize, nimba akiriho, ntiduhaye tumenya natwe ibyabo. None se mufite aho muhungira? Bimeze gute? Cyangwa gusa ko muragenda mwiruka ku misozi? Ubwo twirutse ku misozi. Nimba tushikagaho mu bandi. Ariko ko turiruka ku misozi, ubu ngo asaze amenye hayashya. Ni ukuvuga ngo ikintu wakuye mu nzu ni utu tuntu wikoreye? Akarengeti natoye, ngo nako nyine. Akarengeti? Ni aka karengeti natoye. Notora iki? Oya. Nako natwe kari kananiye. Abanyamurenge bari hirya no hino babahaye impore, kuko nta bundi buryo bokubwira, bakubwire muri ibyuma. None ni nk'iki mwubasha kubabwira? Hari bamwe baza bagira ngo none ngo ni ibintu gusa byo gupfa kuvuga. Uri umukecuru, ibintu wabonye watangaye. Ayiwe, njyewe ga nabonye byinshi dada we. Mbere ya mbere narayibonye, ntabwo utagize. Imwe y'ibijangara narayibonye. None ga dore nanze gupfa. Ni iki narindinze nyine ngo ngume nirukanka ku musozi. We, mwihangane cyane, muzabaho. Tuzobaho. Muzabaho. Twebwe duhurutse mu bandi. Ibintu byaduciyeho ntawo bivuga, ni ukuri twari tuzi ko twonahukana. Twabyumvise. Ariko kuba duhurutse hano, turashima Imana. We. Ubwo hariho nyine benshi ko byabaye duhaye tubimenya, ariko ni ukuri ni ukuvuga Imana yakoze abirokoye. Sawa, murakoze cyane, mwihangane. Turihangana, hari twibaye. Muraho. Ubundi tuguhaye impore ku bibazo mwagize muri iki gitondo. None mu gitondo hazindutse havuga imbunde, urusaku rw'imbunde, abantu ntibamenye ngo bimeze gute. Hirya no hino imitima irahagarara. Bari bakeneye ngo ube kubabwira ku ncamake uko byagenze. Kabisa icyo tubabwira cyo habaye mu gatondo. Umwanzi aturuka mu mpande zose. Yaturutse mu ruhande rwo ku biraro mbiri, niho yatangiriye. Arongera kandi aturuka ruhande rwo mu Gipupu, aturuka uruhande rwa Mibunda. Bose baraza batwisukaho, abagore n'abana pe. Ngira ngo hano ko murabasa n'ababumva urusaku kugenda. Oye, ko barababona. Uko murababona, ibyo ari byo byose turahunga. Habaye intambara kabisa, ntituramenya abantu bapfuye, ariko habe hapfuye abantu benshi. Twasize abasaza bose basigaye, abantu bose b'amaguru make basigaye, n'abana ntiturasuzuma ngo turebe ko hari abana baje. Tugeze hano mu Karingi niho dushikije nyine igipe cy'imbere. Rero mwoba mwamenye se ibyo bitero byoba byatewe, byaba byagabwe n'abandi? Ni iby'abamayimayi. Mbese uruhande rwo mu Rwisakuku n'abamayimayi bari bahaturutse, ariko uruhande rwa za Gipupu twabonye ari benshi, twari tubonye ko harimo n'Abarundi. Twabonyemo abasirikare benshi, bari benshi, tubona ko harimo n'Abarundi. Ntitwarababonye, ariko mbese twe nariko nari ncitegeye igitero. Nuko ariko byagenze, ariko niba mayimayi baturutse impande zose. Yego, iyo bavuga abo mayimayi, ese ni ab'ubuhe bwoko? Kuko nenda hari n'abatumva cyangwa se n'abumva iyo mayimayi batazi ngo ni bande. Babita ngo ni babishabuke, abandi ngo ni ba mayimayi, ni Ababembe n'Abapfurero. Nayo ni Hanyuma iki gitero kiraboneka cyabatunguye. Muba mwagize se icyo mutora, cyangwa se bimeze gute? Mbese nta kintu twatoye, gusa mu nzira yuko asohoka uko yakabaye. Nta kintu twatoye kabisa, abantu bariko bakora ubuzima nyine. None baravuga kuko inkambi ishobora kuba yanononekaye, ese hari amakuru mwaba mufite cyangwa mwavuyeyo hakiri kare? N'abasigayeyo bavuze ko bayitse igice kimwe, mbese karibu yose batubwiye aho yageze igice cyo hagati ngo hose ko hahiye. Yego, hari abavandimwe bari hirya no hino babategera bafite ubushobozi bwo kuba botaka muri nzego zitandukanye za leta ndetse no zindi mpuzamahanga, niki wabasha kubabwira? Ese botabara abantu ku biryo, nta kindi kintu cyihutirwa n'ubuzima nyine, ko ndabona abantu baragenda banywa amazi y'ibiziba bashobora kurwara, bo twihutashije imiti tukareba kuko batabara abantu Yego, mwihangane cyane Pastor. Murakoze cyane. Murakoze.